Pe, yego, nibyakoreba ukuntu mu rugo nk'ubu ngubu hagize umuntu mbona. Haba hano mu bishyimbo, haba hariya mu bibutibuti, aho urakimera hose ndagifata aho ngaho. Nifitiye ubwoba, ariko pe, mbabarira. Kimpa, ariko nituwenda tujye hariya cyangwa ahanga, mbese nayo hitamo. None se no mu nzira aho abantu baratunyura bari kutubona, uri kubona aribyo biraba ari sawa? None se Ntanagira aho vuba. ngaho no mu bishyimbo uri kubona ariho heza? Aho urashaka, haba hariya, haba aha hose hose aho urakimera. Buretse gatoya, hari umuntu mbonye. Dore ko hari ubebe, Imana bimeze bite? Yego, ni wowe? Ehe, ko wabuze? Tugendera, subizi. Mbabarira cyane. Yego mani, ehe, wari waragiye ma. Nagiye, wari wambeshye ibitutsi. Uzi igihe nagushakiye, telefone yawe Niyo n'ubu ntikibaho. nahoze kuri Ego, nari ndi ego kuri telefone. Ni iyi ngiyi nyine nanje nkatekereza impamvu Tugenda rero, ko uri kunkinisha, subizi ibyo twavuganye. Mbabarira, ndebera bari abantu bose. Hasi hari intumwa twenda kugusanga. Ariko mwana, nawe cyagiye wacitse feke. Kose noneho ntawe ari Ese ukubona bari. None ndakurenza ahangaha se? Ibaze feri none. Ngaha ntari. Mbabarira. Ntagira vuba, ejo bundi uzi ukuntu Reba aba watumye bantu bose ndaramiza. bari kunyura hano. Nta kibazo, barasa baraba baratubona. Shasigo nameze neza rero muri iyi minsi. Shabireke nyine, ukuntu byagenze cyane, nari nifitiye ubwoba. Nyagasani Mana yanjye. Ariko sha nawe disi. Kabakita ka roza. Ariko sha wajya urareka kunsetsa ko nyine, reka no kunjijisha kwanjye. Tugira vuba. Nje Nyine. nifitiye n'ubwoba, reba bari abantu bose. Ariko barabihore, baraba baragira ngo tugiye kwisoromera n'ibishimbo, nta Mbabarira. kibazo. Ariko nyine nubwo uri kuvuga gutyo pe, nje nitubiri gusa nabi. Nta kibazo, turaba duhagije, tugenda ariko. Nta kibazo, ngaho cyawe. Ariko uru rurabuze ukuntu rwandenze wa muswa, akira agafata aka ni akaroza, dore Mbabarira. Ni ibara rya pink. Reka no kuba uraninze, ahubwo mbabarira. Tugenda. Atabo nyine. Tugenda, ntabwo urandenza ahangaha. Mbabarira, fata nyine, nakubwiye ko ari tubiri, ntabwo ndarenza kuko Nta mu rugo kibazo na nifitiye n'ubundi, dore haracyari ku manywa, ntabwo nshaka hatagira n'abatubona nabo bakagusaba. Sha mwana, gira vuba, ndi kumva narembye mwana. Reba ukuntu tukiri mu muhanda kuko Ariko nawe. si igihe wahereye uri kumbesha, kuko uri kubona uzi ukuntu naraye meze. Mbabarira cyane, reba abo bantu bose si Reba icyo ubushize wampaye, uza amazi, data. Mbabarira, njye nifitiye n'indwara. Ngaho reba tugenda abantu ariko. bose se, ndebera we. Ariko tugenda, ufite ikihe kibazo? Nyine pe, ntaribwo nyine, ngaho tugende, nta kibazo nyine, ubwo ntakundi. Wewe nta kibazo, nta n'icyo uraba, sibyo? Ariko mbese wagize ngo turajya kure n'ibishimbo? Reba bari abantu bose we. Abahise humura, ariko baraza bako baragira ngo tugiye kwisoromera ibishimbo, ariko ngwino mwana. Sha nifitiye n'ubwoba pe. Ubwoba si Aho nyine pe, ni tubiri gusa, nta kindi. Two tubiri nta kibazo, tubiri turaba duhagije, ariko gira vuba mwana, uzi ariko ifemba mfite mwana, ntera ahangaha, ntabwo urandenza ahangaha, kimpera ahangaha. Si ubu ngubu uri kuvuga nkiguhera? Ejo bundi warambeshe, none buke urambeshe. Ejo bundi ntabonye uri kuvuga nkiguhera aha pe, yego nibyakoreba ukuntu mu rugo nk'ubu ngubu hagize umuntu mbona. Haba hano mu bishyimbo, haba hariya mu bibutibuti, aho urakimera hose ndagifata aho ngaho. Nifitiye ubwoba, ariko pe, mbabarira. Kimpa, ariko nituwenda tujye hariya cyangwa ahanga, mbese nayo hitamo. None se no mu nzira aho abantu baratunyura bari kutubona, uri kubona aribyo biraba ari sawa? None se Ntanagira aho vuba. ngaho no mu bishyimbo uri kubona ariho heza? Aho urashaka, haba hariya, haba aha hose hose aho urakimera ndagifata aho ngaho. Nta kibazo, ariko nyine perekanye ubwo, ariko nifitiye ubwoba. Ubwoba si bw'iki? Ninde urakubona? Humura, ntawe uzagusaba. Akira rero. Kare kose si igihe nari nakubwiriye, nawe umunsi uzayikenera uzambwire, nzayiguha, simbada ya 200. Nta kibazo. Sawa, iryoshye gute?